Nta soni ufite? Isoni se ziki? Tina, iriya nzu imaze iminsi ingahe idakoropwa? Wajya ukayikoropa se nimba ubibabaye, we nta maboko ufite? Gaho ese Tina, ubu wigize ishyano yize nzu, nta kintu ushobora gukora muri uru rugo? Ese undi reka nkubaze, niki nakora muri urugo utakora ku buryo rwumvuzaho induru? Njyewe nkuvuzaho induru? We umva, witonde, n'undi munsi ntuzongere kumenya. Uranyumva neza? Nimba ushaka guhangana ndi tayari. Ikindi kandi nimba ushaka amahoro tuza tubane we. Mva nkubwire Tina, ntabwo usanzwe utanga amategeko muri uru rugo, uri kubyumva? Ikindi kandi ugende gake ko ushobora kuzisanga ahantu kure utakwikungo. Kure se hari utabona avuye ni aho wibeshye cyane. Ikindi kandi nimba ufite muri gahunda uzabikore ntaragutanga. Ngo untanga iki se? Se ubundi ugira ikihe kibazo muko? Urambwiye ngo njye ndwaye mu mutwe? Wambaye ngiye ugihamiriza. Ariko rero pi nawe wari kubimbwira pe, ntabwo nakagombye kuza ngo nicara ngaha ngutegereze nkubure. So baby, I'm sorry. Hangana ariko nyine wumve ko nta rundi rwango, ahubwo kagira inkuru ngo bimeze bite? Umva mbega ukuntu naracikanwe, mbega ibintu biryoshye bikize. Umva ubu njye nawe turi imbiri imbiri. Umva wowe urapfuye nturaye. Icy'ingenzi ni uko mbizi ko banyanga, bakaba bafite na gahunda yo kunyica. Gusa ni ukujya ubyitondamo kuko ubugome bw'abari abakobwa baby, no kukuroga bakoroga bariya. Wahora n'iki? Uzi ko naraye ndose nora ari kunigisha umusego? My God, ntabwo wari kubura kubirota kuko ukuntu wavuye hano wapanitse. Numvaga nanjye nakugiriye impuhwe. Kaho kagira inkuru, ibyo bintu se wampamagariye ni ibiki? Icya mbere naguhamagariye, pi ndashaka unshakira akazi, umbarize mu nshuti zawe, hahandi ujya ukora ibiraka ahantu hose. Ndashaka kuva muri ruriya rugo byibura nkagira ahandi hantu mba mpugiye, ntangira nkubaka ubuzima bushyashya. Uri tayari? Cyane. Umva njye ndabigusezeranyije, ndakugeragereza pe. Murakoze. Icya kabiri rero, pi ndashaka kwiyatsa nanjye nkiyitaho. Wamfashije nimba hari nk'utwenda nyine wenda twakurenze utacyambara, sibyo? Ubona nyine twankwira ukatunyihera, ukampa no kuri za make-up zawe ujya wisiga sha nanjye nkasa neza. Tina ni amahoro, ibyo bintu byose ni iby'iki? Ushaka kujya he? Pi ndashaka gutangira urugamba rwo gushaka umuryango wanjye. Tina, I'm sorry, gusa uvuze kuri iyo ngingo uranyibutsa. Waretse tukabivugaho nimba ntacyo bigutwaye. Tukabivugaho iki se? Ku babyeyi bawe, se ubundi baracyabaho? Pi mama wanjye we yarapfuye, papa wanjye aracyariho ariko ntabwo nzi aho aba. Papa aracyariho? Uramuzi se? Yego ndamuzi. Niyo mpamvu gushaka ukuntu wamubona ubwo. Ya pi hari ibintu byinshi ntazi, hari ibintu byinshi ntazi neza nkeneye kumenya, ari nayo mpamvu nkeneye byibura umuntu wo mu muryango wanjye akansobanurira buri kimwe. Shati ni ukujya wihangana kuko nyine mu buzima ntibiba byoroshye. Pi ibyo narabirenze, ubu icyo nkeneye ni ukubaka ubuzima bwanjye. Naho ubundi icyo nsabye rwose urabizi ntacyo nakwima. Ibintu by'amasitire na make-up urabizi ninjye nawe cyane, ubundi ni we nshuti yanjye. Umva rero nkubwire icya gatatu. Ese buriya ni ubona banyicaye kure buriya ukuntu banyegera tukaganira neza. Nicaye kure gute se kandi turi mu nzu imwe koko? Reka sha, ushatse wanyegera, ndashaka byibuze kumva uko umutima wawe uteye. Nimba ariko ubishaka. Ntubona se ubundi se kare kose wigiraga make? Wishimye se Eri? Ndishimye cyane nyine. Ese Eri hano uba wenyine? Shambana na brother wanjye, usibye ko nyine ubu ngubu aba yagiye mu kazi. Kandi hano njyenyine nyine irungu ryanyishe. Yewe uba hano wenyine, nari kuhaguma nkazahava ukize. Kuko se gusa ababyeyi bazababwira ko wari urihe ndamutse ninze gukira. Ntabwo uzi ukuntu ababyeyi bapfira abakobwa babo. Ababyeyi bakamfuhira gute se ko ntawe mfite? Yo, pole nyine. Nta mubyeyi n'umwe ugira? Sha, ngo papa wanjye yapfuye mfite amezi 3, we ntawe nzi nyine. Mama wanjye rero hashize umwaka apfuye. Sha ihangane. None se ubana nande? Mbana na mukuru wanjye wenyine. Mwenyine? Gusa mubaho mute? Ubuzima mubutwara gute? Nta kibazo dufite, ababyeyi badusigiye imitungo, dufite amazu dukodesha. Sha wawe ni byiza. None se urumva umeze ute? Sha nino meze neza. Cyane cyane iby'akarusho ni uko kuba tukiri kumwe. Sha Eri ntabwo nzi ibintu wampaye pe. Nsigaye mpumiriza nkubona, mbese nsigaye numva ntaryama nakuvugishije. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Sha nanjye ntabwo mbizi. Injira. Umeze ute boss? Fresh man. Bro wawe yarambwiye ngo umusange ku ivuriro wa muganga w'amagufa yaje. Kuki se ari watumye? Yaguhamagaye asanga telefone yawe ntayo iriho. Kandi koko phone nayo ikwiye kugira ngo itandogoye. Ngaho mva imbere n'izo nkuru zawe zo kumbiheza. Okay, sawa boss. Sawa. Uyu munsi mwiza. Turi kumwe. Sha Eri ngaho rero ugenda bakuvure ukire vuba. Sha ndababaye koko. Ariko nino wakoze cyane. Sha byari mu nshingano zanjye kuza kukwitaho. Ngaho itegura ugende rero nanjye ngende cyangwa ngwerekeze. Oya, byamutungura bro. Reka nzapange uhuze nawe narwaye. Okay, nta kibazo. Thank you. Dore umwiza wanjye. Mwiza wanjye useka amasara agasesekara, maso y'inyana. Yama ngo ntukansetse, sha uransetsa koko ngwiki? Tina, uzi ko usetse mba numvise uvuze ko nkunda. Reka cyane rwose. Kumva nabi. Nzagukwa, nzakugurira inzu, ngugurire n'imodoka, dukore n'ubukwe bubere hahandi bakinira umupira. Cyangwa uko buzaba buhenze maguza, ubukwe buzabera muri stade, uzaba uri umukire. Uravuze ngo urankunda? Akomagurisha wumva nabi, ibyo se mbivugiye. Nanjye ndagukunda Tina wanjye. Reka genda. Cyangwa ntukansetse rwose, reka nigendere. Magu, reka nigendere wininze rwose ndi. Muririmbire se? Oya, uzaba undirimbira ubutaha, sibyo? Oya oya we do do do. Urasa n'ababyeyi bakubyaye Urabyibagiwe se? Ariko ndagukunda. Ndagukunda. Sawa rero ubwo ngo urakoze kundirimbira naho ubutaha kandi gendere. Ewe. Akanyogwe. Akanyogwe. Urakanyogwe wariremye pe. Shani fresh kabisa. Sinagutwikiye se? Shaka bisa rawankoreye umuti bya danje. Ndabyumva. Ariko se man uriya mutipe wundi ni uwahe? Shambo uriya ni umwe muri ba bajama banjye nkoresha. Ni ba bandi bajya bamumbya man. Kandi ubwo utangiye za nuza zawe. Bose byabaye rimwe ntabwo bizongera. Ariko man ntari bitu cyambere reka akaba ari akazi. Ibindi bintu byose ubundi bikagenda neza. Ahubwo se mbwira byagenze biti? Ahubwo se wabonye gute? Shimani. Mwana, kamubwire. Suzi imyaka tumaranye njye nawe yose. Bose reka nkubwire. Urya nabi. Mwana, urya nabi mu buzima. Burangiye byarambaje. Ubona mfata effort zanjye zose warangiza ukanzanira iriya ndyo mbi man. Yewe bireka we nabyozi biriya. Ahubwo se turamanuka ryari byaro ko ari akadini mufitiye. Shabosi. Ibyaro bimanuke wenyine kabisa. Nyenza gusanga ejo. Hari izindi diro nshaka kubanza kwitaho. Hari turi kumwe. Boss, ariko urya nabi. Mwana urya nabi. Ntukambaze iby'iriya mutipe. Ariya mutipe yankoreye udukoryo twinshi twaranashwanye ubu byararangiye. Yego, kuva ryari? Ego ko kera. Sinanaherukaga n'amakuru yakoze ibintu yankoreye. Yaje kunsura mu rugo duhari nyine hari abashyitsi turi benshi cyane. Araza nyine yigize seriye ngo aje mu birori mu rugo. Ndamwakira ndamwinjiza nyine nta kibazo. Umutipe ntahageze arabanza araruka. Araruka byose arayuzuza. None se abantu bari basohotse. Isoni ziranyica ndamusohora. Tukigera hanze ararinya. Yinyaraho. Mbabarira. Abapfu. Mamye kuntu wifashe ubwo byagenze. Isoni ziranyica naye mu rugo bigenze. Ubu se niwe wamuheshye cyangwa waramwihoreye? Naramuheshye nyine mfata ibipapuro ndahehera ipantaro ndarumesa. Mwana n'ukuri. Uraseka. Akabe gaseko nake. Umva narambabara nkugeza aha ngaha. Oya shahu gusanga hano wangeza. Basi ngeze imbere. Udanza kure no mu rugo. Sha kandi no kuri nishimye cyane wakoze. Sha sheri biba bikenewe nyine ku nshuti nase ko ari inshuti ziberaho. Shayo no kuri ni byiza cyane nanjye nzaza kugusura. Shane karebe iwacu no kuri nta kibazo. Okay, sawa nta kibazo tuzajya tuvugana kuri phone. Yego sha bye kandi merci. Sawa urakoze. Sigara amahoro. Urugendo rwiza. Yego kandi merci. Pole sha. Impore. Urakoze cyane. Oh sha pole. Impore pe ubuse ntabwo ubabaye kuba kuboko wavunitseho. Yabaye ariko si cyane. Sha impore ni ukuri bibaho. Namenya gute se amazina y'umukobwa unabaye muri ibi byago? Nyine usanzwe nitwa Nora. Inde? Kutangaye se uraho usanzwe urizi? Sha nyine ubwa mbere numvise iryo zina kabisa. Oh, ni byiza cyane wese bakwita nde? Ngiye banyita Maxime. Wampa nimero zawe tukazatuvugana umuntu utayikora ku nzira. Nimero zanjye se? Ubuse nzishyize muri telefone hari ikibazo? Nta kibazo. Sha nimero yanjye ni iyi. Se ahubwo nzakuvugisha kandi urakoze. Nta kibazo kandi mukomeze kwihangana bibaho. Uje gukora iki? Ndakubaza. Umva, nje kwakora icyo nakoraga mbere. Okay, umwanya wari ugifite rero ntugihari. Subirayo. Shaka Tina please. Ntabwo ari Ndabizi ko ari ushaka ko subirayo. Tina! Subirayo. Tina ni peace. Genda. Umva wenyine, mureke wenyine se, mureke wenyine. Ntabwo mushaka hano.